kujya kunkorera ibindi bintu arambira ni rero ijyano ngiye kuguha hari intebe nyinshi cyane zirenga ijana arambira ngo izi ntebe zose ngiye kuziko kwikoresha uzitari uzivane hano uzijyanye muri class wenyine nta muntu ugufashije narazikoreye ndavuga ni nibi byingibi ari ibintu nakora kugira ngo mpabwe gusenga nabantu nabantu dusengane n'abana b'Imana nta kibazo ndabikora amwana nta kibazo ahita soza ibintu cyo twa turimo tujya twenda kujya muri pose narazikoreye umva ikintu biti nakinye ku ngufu imbaraga ndazifite mfite imbaraga ku buryo no guterura umuntu naga namuterura ngashyira hejuru najyaga ndwana muri komba ngaterura umuntu ngafata kubera kureba kaci najyaga nterura umuntu ngamushyira hejuru gucya nkazunguza umuntu ufite imbaraga hari tekinika kandi impano nahihure n'agakiza ibyo bitangaza n'ibyo abadayimoni n'ibya satani kuko satani ibitangaza yabikora yanabyigana ariko umuntu ukora ibitangaza abikoreshejwe n'Imana agomba kuba yarabyawe n'umwuka agomba kuba ayoborwa n'umwuka bibira tubwe ngo tuzabagabo nyabagabo bo guhamya ibya Kristo duhamya ibya Kristo gute igihe tubihamye tubimije mu ijambo ry'Imana tukagaragaza ukuri tukabihamya mu mbuto twera tukanabihamya no mu mpano yatubwiye ko zizagaragara kubizera numvise amakuru aturuka isi yoni umutima urahirimba kuko namenye ko imbohe zibohowe fata umwanzuro mbonye ndiyo nzira y'agakiza yesereka nizere ko umeze neza uri amahoro nge nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda murabizi ko tubakunda mu biganiro byacu byiza tugenda tuganira umunsi ku munsi uyu munsi turi ku itariki zinga ya Safi itariki urazizi tariki n'angopere no kumara 19 tariki 19 turi ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatanu yego 2024 uzi impamvu mereye ku itariki uyu munsi ni Pentecote shimi imana ko iduhaye umwanya wo kuganira kuri Pentecote twavugaga ko Pentecote n'ubundi bivuga umubare 50 yego uwo mubare 50 waturutse hehe uwo mubare 50 ni iminsi 50 yabaga abisirayeli bagiraga barimo barizihiza yego umunsi w'umuganura cyangwa se bagize bagafata ibyo bejeje bya mbere bakajya kubitura uwiteka nk'umwero wabo wa mbere kugira ngo n'indi myaka bazahinga mu minsi igiye kuza izere izarumbuke nyine yere bizagende neza abayisraeli bakabikora muri ubwo buryo bw'imihango ariko uwo munsi mukuru w'umuganura n'ubundi wavugaga kristo washushanyaga kristo kuko paul yaranditse aravuga ngo kristo niwe muganura w'abizera imana kubera iki niwe wabanjirije bose kuzuka nuko imyaka bezaga bwa mbere yaturwaga imana ni nako na kristo ari we wabanjirije bose kuzuka tubona yuko hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati se ubundi kuvuga ngo niwe wabanjirije bose kuzuka lazaro ntiyazutse ariko mbwira abantu yuko lazaro nubwo yazutse uyu munsi ntakiriho yarapfuye hari n'abandi bagiye batandukanye bakoresha habayeho ibitangaza byo kuzuka bari bapfuye ariko barongeye barapfa ko Yesu ntago yongeye gupfa ni imfura mu bazutse rero Yesu niwe muganura wabizera Imana twarimo tuvuga kandi uburyo isezerano rya kera abantu batazi kuritandukanya n'isezerano rishya isezerano rishya bazi ko abantu benshi bazi ko isezerano rishya ngo ritangirira muri Matayo rikagera mu byahishuwe ariko isezerano rishya ntago ritangiraho tubona yuko Matayo cyangwa se Yesu nawe ubwe yabaye mu isezerano rya kera kuko ibitambo batambaga byo mu isezerano rya kera na Yesu ari mu bantu bagiye kubitamba kuko Mariya na Yosefu bagiye gutamba ibitambo by'inuma y'izinungura Bibiliya bivuga bahura na Simeyoni bajya kugukeba ku munsi wa munani ibyo byose ni imihango y'abayuda bajyagamo kuko bari bakiri mu isezerano rya kera kandi iyo migenzo n'iyo mihango n'ibyo bitambo batambaga n'ubundi byavugaga Yesu ariko kuko nawe yari ari mu gihe cy'isezerano rya kera cyo gihe arimo cy'amategeko kugira ngo asohoze ibyo amategeko yananiwe gukora bisohorezwe muri Kristo Yesu niho Filipo yabwiye Natanyeli aramubwira ngo uwo Mose yavuze mu mategeko abahanuzi bakamuhanura ni Yesu w'i Nazareti ngwino tujye kumureba
Undi anamubwira ngo hari kiza cyaturuka i Nazareti. Aramubwira ngo ngwino wirebere, wimbaza byinshi, ngwino ujye kwirebera. Ariko isezerano rya kera turashaka kwanda kuri vuba gatoya ko ritangirira ku musozi wa Sinai. Buriya Aburahamu ntabwo yabayeho mu gihe cy'isezerano rya kera. Igihe Aburahamu yabayeho cyari mu gihe cyo kuyoborwa n'amarangamutima, ukirinda ibibi, mutimanama, ukirinda ibibi, ugakora ibyiza. Ariko nta mategeko runaka yaje, kuko amategeko yazanywe nande na Mose. Noneho isezerano rya kera ryatangira ku musozi wa Sinai. Imana niyo yahaye amategeko Mose. Ariko igitangaza cyabayeho ni kimwe. Yesu nuza Mose, amategeko Imana yamuha, yaramanutse azaniye Abisirayeli amategeko, asanga Abisirayeli babaje ikigirwamana cy'izahabu, barimo barakiramya, barimo baragisenga, bakikubita imbere, baravuga ngo ni wowe Mana wadukuye muri Egiputa, wa kigirwamana we. Barakibwira ngo ni wowe waduhaye Mana mu butayu, ntitukajya tubeshyera Uwiteka ngo ni wowe wabikoze, ni wowe kigirwamana twibarije, none ntawe wabikoze. Urumva ngo Imana irababara, ngo Imana igira agahinda. Irangije ikibwira Mose ngo manuka urebe ubwoko bwawe ibyo urimo burakora. Imana yahise ibwikuraho. Ariko Imana aka kantu yashyizemo ni kabi. Ibintu byo kuvuga manuka ujye kureba ubwoko bwawe urebe ikintu urimo burakora. Nka kwa kundi umwana kubagana cyane umugabo agahita abwira umugore. Ngo umwana wawe. Icyana cyawe. Noneho. Niyo Mose nawe yahise avuga njyewe mfite ubwoko, siwe wambwiye ngo mbazane, siwe wambwiye ngo mbakore muri Egiputa. Imana ati ni ubwoko bwawe. Kubera iki Imana yavuze ngo ni ubwoko bwawe? Ni uko ubwoko bw'Imana butakora biriya bintu. Ariko nzi ko mbonye ko hari Imana yagiye ijya mu manza hejuru. Noneho Mose akimara kumanuka asanze ibizira barimo barakora, yahise abwira Abisiraheli, ararakara afata n'aya mategeko ayakubita kuri cya kimasa. Ayakubise kuri cya kimasa cya kigirwamana, ya mategeko arashwanyagurika, ahita ategeka yuko bafata inyota bakicana. Amusa amategeko yazaga, hapfuye abantu 300,000, barapfa bararangira. Urumva kubera ko amategeko nicyo kintu akora. Abantu rero ntiravanga haroba. Abantu benshi banga kwizera Yesu ngabo bature mu bata bw'amategeko, bagashaka guhamana amategeko yabo. Kandi iherezo ry'umuntu uyoborwa n'amategeko, ubaswe n'amategeko, iherezo ry'uwo muntu ni mu muriro utazima, ni mu burimbukiro. Dushingiye ku ijambo rivuga ngo uwica itegeko rimwe aba yacumuyeho yose, niko Bibiliya ivuga. Ngo kandi umuntu yacumuyeho yose yitwa ikivumwe, kuko handitswe ngo havumwe umuntu udahirimbanira kubahiriza amagambo ari muri kino gitabo cy'iki cy'amategeko. Niba rero utubahirije amategeko uri ikivume. Niba uri ikivume, iherezo ryawe ni mu muriro utazima, uzarimbuka. Ariko mu byazanye Yesu, byazanye Kristo, mu bintu byazanye Yesu harimo gusohoza ayo mategeko yakunaniye. Bibiravuga ngo kubw'intege nkeya za kamere amategeko byaratunaniye kuyasohoza. Ngariko ibyananiye kamere n'ibyo umuntu yananiwe nibyo Yesu yaje gusohoza. Mose ku musozi abwira Yesu, aramubwira ngo akiraromize dukore handing over, kuko amategeko natanze n'ibitambo twakoraga ni wowe byavugaga. Niba ari wowe byavugaga, komeza umurimo wawe, asohoreya. Doro birarangiye. Hari abantu bavuga ngo Yesu yaje kuyakomeza. Ariko noneho Yesu yaraje gukomeza amategeko twashira twese. Nta n'umuntu wajya mu ijuru aka kantu kangatsindagire. Abadive bakumve nibo bakunda kugiza maka. Yesu aba yaraje gukomeza amategeko, nubwo atari ko Bibiliya ivuga, nubwo bayibeshyera. Yesu yaraje gukomeza amategeko. Nta muntu n'uyu n'umwe wajya mu ijuru. Ijuru ryajyamo Imana na Yesu bonyine. Kubera iki nta muntu wajya mu ijuru? Bibiliya ivuga ngo abantu bose bakoze ibyaha ngo ntibashyikire ubwiza bw'Imana. Ngariko kandi babonye ubugingo batsindishirizwe no kwizera Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Rero umunsi amategeko yazaga, hapfuye abantu 300,000. Ariko umunsi itorero ryavukaga mu isi, umunsi mwuka wera yamanukiraga abari bari mu cyumba cyo hejuru, umunsi umuganura w'abizera Pentecote yabaga nyine, abantu bakira izindi mbaraga. Bibiliya avuga ngo muzaba abagabo bo kumamya Yudaya n'i Samariya no kumera y'isi ngo umwuka wera nabamanukira.
haleluya nkubwire ngo wowe udukurikiye igituma utabasha guhamya imana ukagira ubwoba nukubera uburi imbaraga z'umwuka wera mbwire wowe udukurikiye igituma kureka ubusambanyi byakunaniye n'ibindi byaha nukubera yuko udafite umwuka wera mbwire abashumba badukurikiye igituma mushumba mugasambanya inama zanyu mukazicucura mukazijya mugakora ibintu bigiye bitandukanye bitari isoni bidakwiriye umushumba nuko muburi imbaraga z'iki z'umwuka wera muburi umwuka wera Yesu abwira Petero Petero ari mu bantu Yesu yabwiye kazuba kayitorero ariko kandi ari mu bantu babanyabwoba Yesu yari afite kubera yuko umunsi bicaga Yesu nguko bamukurubanaga bamubaga yitsimbye yarenga undagahinguka urumva umunsi rero yageze ahantu ngo Yohana amusabiye kugira ngo yinjire ahantu Yesu yari agiye kubwirana kwa Pilato ngo umukozi wo mu rwara murebye aramwitegereza aramubwira ngo uyu muntu yari ari kumwe na Yesu umukozi wo mu rugo so umucamanda so umwavoka si Pilato so undi muntu ukomeye ni umukozi wo mu rugo udafite icyo agize kwikoroperaho musha niko birivanga ni umusha arangije ngo sinzi ibyo uvuga urambeshyera umuntu utari guhamya Yesu imbere y'umukozi wo mu rugo nagera imbere ya polisi aramuhamya najya ari Madrid aramuhamya najya ari imbere y'abasirikare aramuhamya hari akantu kabayeho dusoza ingando z'abarangije kwiga twagiye mu ngando abasirikare batubwira ngo ntimwemerewe ngo ibintu byo kuvuga ngo isabato ngo nabyo gusenga ahangaha usengere kuri aparedi ibyo bintu byanyu ntago tubishaka niko batubwiye abasirikare ngiye urumva nayo mfite amashaga aga nayinyijijwe nayo maze imyaka mike nyijijwe mfite guhamya guteye ubwoba mbwira Imana mu mutima wanjye ngo urabizi ko ibyo bintu batubwira ngiye ntabishobora niko nayibwiye mbita nkora iki akimara kuvuga ibyo afande nahise nandika urwandiko ruvuga ngo iki nanditse urwandiko ruvuga ngo nituramuka tugiye muri break muri pause ndasaba abantu bizera Imana kari imwe rukumbi bakizera Yesu Kristo kari umwana w'Imana bakanizera na mwuka wera nk'umuyobozi utuyobora muri buno buzima igihe abandi baba bagiye muri pause twebwe duhurira abantu dusenga Imana nandika iretere nandika urwandiko urwo rwandiko nanditse nahise nduhereza fande uyoboye aho ngaho ndamubwira ni runsomere nyakuba ku mutima ndavuga ni urusoma nibwo bigira imbaraga naho njyewe ntago wanyumva kandi ubwo wundi uhaye ngarusome ni nawe bavuze ko ibyo bigeze gute bitemewe ubwumve gushira amanga no guhamya ararufata ararusoma asoma atazi ibyo agiye gusoma ngo ni ibiki ubwo ni nk'Imana yemeye ko atasoma diregiti ahita asoma umuntu wimera Imana nk'uko nabyanditse arabivuga amaze kubirangisha atari yongeraho ibindi aravuga ngo umuntu wanditse ibi nahaguruke mba ndahagurutse nta bwoba rwose ngiye nta bwoba twakurikiye Yesu n'ubundi adukijije urupfu nidupfa dupfiriye muri we bibiri avuga ngo hirwa bapfa bapfira mu mwami ngo umwuka nawe atiye baruhuka imiruho n'imihati kuko imirimo yabo izagenda igize gute ibakurikije mbita mpaguruka aravuga ngo niwe wanditse bino bintu ndavuga ni njyewe ngira ngo agiye kumpana cyangwa agiye kunkorera ibindi bintu arambwira ni rero igihano ngiye kuguha hari intebe nyinshi cyane zirenga ijana arambwira ngo izi ntebe zose ngiye kuzikokwikoreza uzitari uzivane hano uzijyanye muri class wenyine nta muntu ugufashije narazikoreye ndavuga ni niba ibyo ngibi ari ibintu nakora kugira ngo mpabwe gusenga n'abantu dusengane n'abana b'Imana nta kibazo ndabikora amwana nta kibazo ahita asoza ibintu byo twari turimo tujya twenda kujya muri pose narazikoreye umva ikintu biti nakinye ku ngufu imbaraga ndazifite mfite imbaraga ku buryo no guterura umuntu naga namuterura nkashyira hejuru najyaga ndwana muri komba nkaterura umuntu nkafata kubera kureba kaci najyaga nterura umuntu nkamushyira hejuru gutya nka uzunguzo umuntu ufite imbaraga hari tekinika intebe naraziteruye ndazirangiza maze kuzirangiza mbita ngiye namfata bibiliya njya muri class nabwiye abanyeshuri bizera Imana na Kristo ko tugomba guhuriramo tugasenga nafashe bibiliya ngiye kubona roba mbona igihiriri cy'abanyeshuri cy'abantu twari turi mu ngando barankurikiye baje gusenga Imana tugera ahantu dusengera icyaje kuntangaza no muri abo bantu baje gusenga hajemo n'abasirikare wumve guhamya abasirikare baraje noneho ubwo ni nk'umuntu wari watumijeho nari bishop nyine nahise mba bishop nyuma yo kuba mbaye bishop mpita nshaka abapasiteri bari munsi yanjye nyine ngomba kwimika nahise nshaka abapasiteri ngomba kwimika bagahita batangiza umurimo aho ngaho nk'umuntu nyine wari uzanyerekwa urumva nahise ntangira ngo riki
nahise mvuga ni nahise ntangiye ndavuga ni tugiye kwakirana tugiye mwanya wo kwakirana tutangira amateraniro yacu reka twakire banyakubaho basirikare turabakira twakira abantu babaye ba pastor mu bigo byabo babaye nyina ba mwarimu nyina bayoboye registre eh barahaguruka ndabakira mbita mbabwira ati mutambuke mu byubahiro byanyu mwicare imbere nimwe bashumba mugiye kudufasha ababaye abadiakoni ni bandi bahaguruke ndabakira barahaguruka ndabakira maze kubakira ndababwira nti mutangire umuntu wa kidiakoni mwicaza abantu ibintu byose mwikora kuri gahonda ubwo umuntu mwana utangiye banatangiye ababaye abanyamasengesho bari kutubakira barabakira baterera turabakira mwebwe rero mukomeze umuntu wanyu wo gusenga nkuko mwari musanzwe mukora ntihagira akadayimoni katwinjirana ahangaha mube maso urumva none mbita ntangira ababaye abaririmbyi bari he barahagurutse nabo ndabakira muhite mukora amakorari mbahaye indirimbo ebyiri kaba karabaye iteraniro turarikora nyuma yaho komite y'itorero ibirahagarariwe na bishop nkanjye abashumba barahari baraho ngaho tuba turasenze tugira ibihe bidasanzwe turafashwe buzura umwuka wera ubwo umurimo ntutangiye tuba turi kuvuga ku kintu bita guhamya impamvu udahamya mu kazi urabura imbaraga z'umwuka wera impamvu udahamya aho utuye mu rugo rwawe ni imbaraga z'umwuka wera ubura impamvu udahamya mu bakuzi bagushakaho imbuto bakazibura ni umwuka wera niho bipfira kuko Yesu yaravuze ngo nta kintu mubasha gukora mutamfite aravuga ngo ninjye muzabibu ngo namwe muri amashami aravuga ngo ishami ryose ridateye kuri njye iryo shami data araritema akarijugunya mu muriro ngo ariko igihe yari imbuto ngo ajyanganyaho iki amahagi tugiye gukomeza rero tureba turi kuri icyo kintu cy'uburyo itorero ryavutse kuri pentecote umunsi itorero ryavukaga umunsi mwuka wera imana yamwoherezaga mu isi nk'isezerano yarasezeranyije abigishwa abwira ati ndagiye kwa data ikizagira icyo kibamenyesha ko nagezeyo ni uko nzaboreza umwuka wera reka ngo mbabwire akandi kantu ikintu kitumenyesha ko Yesu yageze mu ijuru ni uko umwuka wera yadusezeranyije yatugezeho kuko yaravuze ngo ningera kwa data ikintu cya mbere nzakora ni ukubohereza umwuka wera bivuze ngo niba umwuka wera yaraje na Yesu yagezeyo ntabwo ari ibintu byo kwizera bitari aho bidafite ibimenyetso no Yesu yageze kwa data ari iburyo bw'Imana ikibitwereka umufasha yadusezeranyije ko tuzabona ariwe mwuka wera ageze gute yaraje rero umwuka wera igihe yamanukiraga itorero aribwo buzima bw'ubumana umwuka wera ni ubuzima bw'ubumana ni ukubaho kw'Imana ni presence y'Imana uwo mwuka wera igihe yamanukaga aho kugira ngo hapfe ibihumbi bitatu nk'uko amategeko byagenze ahubwo hakize harokotse habonye ubuzima abantu ibihumbi bitatu mu yandi magambo abari mu butware bwa kamere batwarwa n'amategeko iherezo ryabo ni ukurimbuka ariko abari mu butware by'umwuka wera bayoborwa n'umwuka wera kuko aribo bana b'imana iherezo ryabo ni ubugingo buhoraho ibihumbi bitatu birarokoka birakira byakira ubuzima buhoraho ubugingo buhoraho rero dukomeje twihuta abaro mu munani bice bitatu haratubwira ngo kuko ibyo amategeko yananiwe gukora ku bw'intege nkeya za kamere yacu imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha iciraho ibyaha bya kamereho iteka haleluya hari ikintu imana yakoze paulo yandikiye abafilipi arabandikira arababwira ngo uwo nubwo yabonye ko guhana n'imana atari ikintu cyo kugundira ngo yiyambura ubumana ngo yisiga ubusa bwa busa adamu yari yambaye wa mbere yesu yarabwisize iri jambo ubusa ni ibyaha yambara ishusho ya kamere y'ibyaha nk'uko mu baroma hatubwiye bibiri kangira katubwira mu baroma ngo utarigeze kumenya iri jambo kumenya utarigeze gukora icyaha imana yamuhindiye kuba icyaha wibuka uyu muntu kristo wari imana igize kuba icyaha ntiyari icyaha kuko nigeze kumenya icyaha ahubwo yari afite ubumana yiyambuye ubumana ariko imana nyine yiyambura ubwo bumana yiyambika cya cyaha akora afata bwa bumana bwe abuha twebwe turabwambara nawe yambara icyaha iki kintu kucyumva mu mubiri biragoye ariko tugomba kumenya iki ngo utarigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye kuba icyaha nyamara twe twari icyaha ariko imana imuhindura kuba icyaha kugira ngo muri we duhinduke kuba abakiranutsi tuba abakiranutsi gute twambaye kwa gukiranuka kwe igihe tumwizeye tukabarwaho
kwa gukiranuka kw'Imana. Dusoreze ku byakozwe n'umwigice cy'ambere mu rongo wa 8. Haravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga mukabora n'abamanukira kandi muzaba bagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria kugeza kumera yisi. Kugira ngo ube umugabo ukora ibidasanzwe, hari abantu benshi bakunda gukora ibintu by'ibitangaza. Uribuka no muri Bibiliya umuntu witwa Simoni w'umukonikoni ngo yabonye bakora ibitangaza ba Petero arababwira ni ndabaha zahabu, ndabaha ifeza, ndabaha amafaranga mushaka, ariko nanjye mureke bino bintu mbikore. Yemera kubatizwa, yemera no kujya mu mazi, byose arabyemera. Bamubwiye ngo babaha amafaranga babimuha, baramubwira ngo pfana ifeza zawe n'izahabu. Kubera iki? Abantu bafite inzara n'inyota yo gukora ibitangaza. Ni nacyo gituma Satani abagusha mu mutego, Satani wo kugira ngo babone za mbaraga no gukora ibishu bitangaza bivuye mu maboko ya Satani mu bushake bwa Satani no kugira ngo bive mu bushake bw'Imana. Kubera iki? Gukora ibitangaza ubikoreshejwe n'Imana, iyo nzira Imana ntishobora gukoresha ibitangaza itari yabanza kukucuranga kugeza ku rwego wari imbuto zikuri abihanye. Ibi bintu babyumve. Dufite abantu bavuga ngo ibitangaza bakora ngo ni iby'Imana, ariko twabashakaho imbuto tukazibura. Ibyo bitangaza si iby'Imana, kandi impano nahihure n'agakiza. Ibyo bitangaza ni iby'abadayimoni, ni ibya Satani, kuko Satani ibitangaza yabikora yanabyigana. Ariko umuntu ukora ibitangaza abikoreshejwe n'Imana agomba kuba yarabyawe n'umwuka, agomba kuba ayoborwa n'umwuka. Bibiliya tubwiye ngo tuzabagabo nyabagabo bo guhamya ibya Kristo. Duhamya ibya Kristo gute? Igihe tubihamye tubimije mu ijambo ry'Imana, tukagaragaza ukuri, tukabihamya mu mbuto twera, tukanabihamya no mu mpano yatubwiye ko zizagaragara kubizera. Harimo nuko no kuturambika ibiganza ku barwayi bazagera gute bazakira. Nitwirukana abadayimoni bazatwumvira. Bibiliya ivuga ngo nidukura ibishimwa mu bigawa ngo tuzaba nk'akanwa k'iki k'Imana. Iyo umuntu abaye nk'akanwa k'Imana, ikintu yatuye ku muntu kiraba. Ubwo butware Robert turabufite. Iyo tuvuze ngo Imana iha umugisha abadukurikiye ubajyaho, iyo tubwiye ngo indwara ikire biraba, indwara irakira, kuko ubwo butware Imana yarabuduhaye n'ibimenyetso byana n'abizera bigira gute birahari. Iyo dutegetse dayimoni tukayibwira ngo va mu muntu ugende, tukamwohereza aho dushatse tumwohereza mu butayu, dushatse tumwohereza mu ngurube nk'uko Yesu yabikoze, dushatse tumushyira mu ihene. Urumva? Kuko ubwo butware twagize gute twarabuhawe. Ariko kandi nta rindi banga, nta n'ubundi bwenge, ahubwo ibyo ngibyo tubikesha imbaraga z'umwuka wera zidukoreramo. Yesu ashimwe cyane. Turasoje. Uyu munsi rero ni Pentecote, aho twibuka kuvuka kw'itorero igihe bari bari mu cyumba cyo hejuru. Ndashishikariza abantu badukurikiye kugira ngo buri wese agire icyumba cyo hejuru ajyamo, buri wese yihererane n'Imana, ngo bari hamwe bahuje umutima. Niba muri mu madini atandukanye, mube hamwe. Nubwo muri mu madini atandukanye, ariko mube hamwe, kuko Imana mwizera n'imwe, n'umwuka wera n'umwe, n'umwami mufite n'umwe, mukwiri n'itorero n'irimwe, kuko ni umugeni wa Kristo. Ntidukwiriye kwicamo ibice ngo tuvuge ngo twebwe turi aba ADEPR, ntitugomba guhuza nabo muri Zion, ngo turi aba Zion, ntitugomba guhuza nabo muri Restoration cyangwa muri Assembly n'ahandi hatandukanye. Niba turi itorero, turi umubiri umwe wa Kristo. Niba twizera, twizera Yesu umwe, umwami umwe. Rero bari hamwe bahuje umutima mu cyumba cyo hejuru ngo barasenze Imana irabumva. Nidusenga natwe Imana izatwumva. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Imana iguhe umugisha. Nshimire n'abantu bose badukurikiye. Uyu munsi wa Pentecote ni umunsi udasanzwe. Ngenda kubwira abantu, hari uburyo butatu Imana yagiye ibanamo n'abantu. Ubwa mbere yajyaga iza kubasura nk'inshuti, ikaza igasanga Adamu na Eva muri Edeni wicaye nabi. Imana yajyaga iza gusura Adamu na Eva muri Edeni bakaganira, ikongera ikisubira mu mafu ya Nimusi. Icyo gihe Satani aratwangiza, anyura muri Eva, dutakaza ubwo busabane n'Imana. Hanyuma ihitamo kongera kuza kubana n'abantu yambaye akamero ka muntu kugira ngo idukize ibyaha. Bamwe nibanga kumwemera, ariko aravuga ngo nzongera noneho ngaruke. Haleluya. Uyu munsi rero nibwo yagarutse. Mu kugaruka, Imana yaje ikora akantu kadasanzwe, noneho yaje igendera muri twebwe mo indani mo imbere. Nta kuvuga ngo nje kubasura nk'abantu tuganire, uri kumva? Nta kuvuga ngo ngiye kubana namwe tujye tujya ku nyanja ya Galileya n'ahandi, ahubwo yaje noneho indani muri twebwe, ikajya igendera muri twebwe, ikorera muri twebwe. Rero dufite intare tubundarayemo. Shafi, Imana iguhe umugisha. N'abera bose, uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'amateka, ni umunsi wo kwibuka ukuntu Yesu yaduhaye isezerano akarisohoza.
tubaduwa dukwiye kumushimira uburyo umuntu aguhaye isezerano ry'ikintu azagukorera akagikora nishimwe rikomeye. Sasa rero Imana iguhe umugisha namwe mwese mwadukurikiye, Imana ibahe umugisha. Reka mbabwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka. Shalom, shalom, nawe utaha.